Dushatse rero kugira ngo twuzuze inshingano zacu, hari abatuyobora mu bintu by'amadini, inyigisho zishingira kuri ibyo ngibyo, dukwiriye kwibuka kubikoresha uko bishobotse kugira ngo tugabanye ibihungabanya umuryango nyarwanda, kubikoresha uburyo ubwo ari bwo bwose. Iyo ubona umubare w'abana bashakanye ejo bundi b'imyaka 20, umwe n'icyenda, undi n'itanu, bashakanye, n'uwa 30 abakiri muto, ibyo bashakaniye ntabwo ari intambara, ntabwo ari ukurwana hagati yabo ya buri munsi. Bashakanye ngo bagire umuryango, umuryango utuze, amahoro, ndetse umere neza, ugenda ukura. Ntabwo ari ukwirirwa abandi rero abana batoya ku mihanda. Njya mbibona, njye nkurikira ibintu no kuri social media, no ku icyo intambara zirirwa zirihuza abana bato bari aho bambara ubusa, bakajya ku muhanda bakambara ubusa, wambara ubusa se ararata iki undi adafite, twese tudafite? Ko kwambara ubusa, ntabwo kwambara ubusa, nta dini ribaho ryo kwambara ubusa, nta muryango ubaho wo kwambara ubusa. Ariko buriya kwambara ubusa ntabwo ari bwa busa, burya bambaye ubusa no mu mutwe, ni ubusa buri mu mutwe, nicyo kibazo, niho bishingira. Mbwira rero ukuntu wakwemerera umuryango nyarwanda kubaho gutyo, ukibwira ko nubwo twicaye hano twebwe nk'abayobozi mu nzego zitandukanye, inshingano tuzaba twuzuza ni izihe? Ni izihe? Tuzibaze, ni izihe? Ni izambika ubusa Abanyarwanda, uko abana tubarera, ariko hari abana, hari abakuru, ari iki, ni uko turerwa, uko turera.